Wowe kuri channel yanjye ya Tutegeki wayikanzeho ukaba uri kunkurikirana aka kanya, mbanze nagushimira. Niba nawe utari wakora subscribe, wakora subscribe. Nk'uko nabasezeranyije yuko uyu munsi ndibuze kubaha video ibereka uburyo mwabikura Baby Mail yayindi nabahaye ejo ku bantu bujuje ibisabwa. Ngiye kubereka ukuntu babikura amafaranga yabo akagera muri Trust Wallet zabo. Ngira ngo nk'uko ngewe muri kubibona ahangaha, ngira ngo murabona ahangaha balance yanjye mfiteho 25,000 bya Baby Maya, kandi ngira ngo muzi yuko minimum yo kubikura ari ni 20,000, oya, ni 4000, sorry, 4000 nibyo, niyo minimum yo kubikura muri iyi Baby Maya. Mbere yuko nkwereka rero ukuntu wowe wabikora, ngiye kukwereka none ukuntu hari abantu benshi bagiye bari kumbwira ngo bahuye n'ikibazo cy'ukuntu washyira noza washyira Baby Maya muri telefone cyangwa se iyi coin ku buryo wayigeza muri Trust Wallet, byagiye bibacanga. Ngiye kubanza nkwereke uburyo wayishyiramo. Noneho kugira ngo ku bantu badafite Baby Maya muri telefone yabo cyangwa se batari bashyira wallet zabo muri Baby Maya, ngiye kukwereka ahantu wakora contract address, hanyuma wowe ugashyiramo ki? Ugashyiramo Baby Maya muri Trust Wallet yawe. Uraza ugakanda kuri aka kantu, niko ukandaho ukabona akantu kameze gutya, ugahita uza ugakanda kuri about Baby Maya. Iyo umaze kuhakanda bahita bakwereka ibijyanye n'iyi nuza, n'iyi Baby Maya. Dore total supply za Baby Maya, bashaka kutugezaho 500,000,000 za Baby Maya. Chain yo ni BNB Smart Chain, ngira ngo murabizi. Noneho contract address ukopiya ni iyi ngiyi. Iyi ngiyi ni iyikopiya kugira ngo iyi coin uyishyire muri Trust Wallet. Kuba ndashyira iyi contract address muri groupe, ndi kuba ntazibahaye abantu bamaze kujoininga groupe yanjye, ndi guhita nzibahereza. Nawe niba utari wayijoininga, link urayisanga muri description, ndetse na link yo kwiyandikishaho. Nawe niba utari watangira, na video yerekana uburyo wakwiyandikisha nayisize kuri channel, urayireba, nayo ikwereka uburyo wakwiyandikisha, nayo urahita ubibona. Noneho iyi niyo uri buze gukopiya, nkwereke uburyo wayishyiramo. Uraza uyikopiye, urahita uza muri Trust Wallet yawe. Ukimara kuyikopiya, ushyiremo code ukoresha kuri Trust Wallet yawe. Ngira ngo nk'uko muri kubibona, iyi ni Trust Wallet yanjye. Ngira ngo urabona yuko Baby Maya yanjye ahangaha, ngira ngo urabona yuko ni zero ihari. Ku bantu bari kuyibona hepfo, ni zero ihari. Rero kugira ngo nshiremo ya Baby Maya yacu, ndaza nkande hano kuri manage crypto kugira ngo nshiremo, kubera ko ngewe nyifitemo nta bindi. Ngiye kubereka uburyo wayishyiramo nawe kugira ngo ubone wallet address wabikurizaho. Urakanda kuri manage crypto, ukanda hano hejuru, uraza ukanda hano hejuru, urakanda aha hejuru ku kamenyetso ko guteranya. Ukimara kuhakanda, ahari network hambere urashyiramo BNB Smart Chain, niyo urashyiramo, niyo uhitamo. Hanyuma hano ugapastingamo ya code yacu ya contract address. Ngira ngo urabona yuko ibindi byose uhita byiyuzuzamo, hanyuma ugahita ukanda hano hasi handitswe import. Ukimara gukanda import, Baby Maya yacu bahita bayiguhereza. Ngira ngo urabona yuko mfiteho zero. Ngiye kubikura nkwereke uburyo wayisangamo hano, wasanga zagezemo hano muri Trust Wallet yawe. Naza mpita nkanda hano hasi handitse receive, hasi kuri aka kazu ka kabiri uturutse ibumoso, ndaza mukande. Ngira ngo urabona yuko BNB Smart Chain agomba kuba ari 20. Mpite nkanda hano kuri copy. Ukimara gukanda kuri copy rero, ugaruka muri nuza muri Telegram yawe. Ku bantu rero bamaze gushyiramo, kwemezamo amanuza yabo, usanga byiyanditsemo, ntabwo ari ngombwa ngo wowe usubire kubijyana. Ndi kwereka ku bantu babuze ukuntu bacreatinga account, hanyuma bikagira bigacamo yuko babura iyi ntuza yabo. Rero kubera ko twebwe tuba twaramaze kwiyandikisha, tuhita uzibona aha ngaha. Rero iyo biba byamaze kwiyemezamo, ngira ngo urabona yuko ntuza yanjye, ninza ngakanda no kuri balance, sorry, ninza ngakanda no kuri balance, urabona ntuza yanjye, dore wallet yanjye ni iyi ngiyi. Iyi niyo wallet yanjye ya Baby Maya. Iyi niyo wallet yanjye muri Trust Wallet. Noneho mu kubikura ndaza nkande hano kuri transfer. Ndaza nkande, bahite bambaza, bahita bampereza nuza mfiteho, bahita bampereza balance mfiteho, nkayandikamo. Ndaza hano nandikemo balance yanjye nshaka kubikura, nciyemo 4000, nkande send. Okay, ngira ngo urabona yuko bambwiye ati ni nemeze iyi niba ariyo withdraw yanjye. Ndaza nemeze, confirm. Hanyuma bahita bambwira ati nintegereze amasegonda angahe? Amasegonda 91. Amasegonda 91 niyo bambwiye ngo ntegereze. Mu kanya gatoya urahita banyohereza ubutumwa bunyereka yuko withdraw yanjye yamaze gucamo. Turategerezaho gakeya aya masegonda abanza arangire, tuhite njya no kukwereka muri Trust Wallet yuko y'amafaranga yacu yamaze kugeramo. Okay, nk'uko bisanzwe rero ngira ngo urabona yuko bamaze kutwoherereza yuko amount yacu yamaze kuba withdraw successful. Ngira ngo urayibona aha ngaha. Transaction yacu ni iyi ngiyi. Unagiye kuri za mbuga bareberaho niba zakoze, iyi niyo transaction yacu ihita igaragara ako kanya. Noneho reka tujye muri Trust Wallet yacu turebe ese koko yatugezeho. Naberetse yuko nanifiteho 0, kasubire muri Trust Wallet hanyuma turebe niba za baby zacu zagezeho. Ngira ngo kanze turebe. Okay guys, ngira ngo murabona yuko umuntu uzi kureba neza hano hepfo, ngira ngo yuko urabona ko baby Maya zacu zabaye 4000 hano hasi. Ngira ngo urabibona neza yuko zamaze kuhagera. Guys, ngira ngo urazibona neza. Dore ngiyi, iyo ukanze hano kuri history uhita ubona izo nagiye mbikura. Dore n'izo nari naswapye, ariko nyine dore izizi today, dore baby Maya 4000 zahise zingeraho. Ngira ngo nawe urabibona. Noneho kugira ngo uyabikure agere kuri mobile money, abantu benshi ndabizi niyo gahunda muba mushaka. Nababwiye yuko iyi coin izajya ku isoko ku tariki y'ejo bundi 28, aho baby Maya imwe izaba ihagaze agaciro ka 0.035, kandi umuntu umwe kumutumira baguha amababy Maya 1000 zihwanye n'amadolari 35. Rero iyi swap yayo ntago yari yatangira gukora neza. Uri guswapa buno bakaguha udufaranga dukeya, guswapa buno bakaguha udufaranga dukeya. Ni ugutegereza iyi swap ikabanza yajya ku isoko. Nayo nzabakora video y'ukuntu waswapa ari amadolari akaza ari menshi. Ahangaha iyo uhageze muri Trust Wallet, ngira ngo urabizi neza ko amafaranga yawe ubu uyafite. Noneho abantu bibaza ngo ni scam, ngo ni iki, ntabwo ari scam. Ngira ngo urabona yuko nyibikuriye. None nje ndakwereka uburyo wayageza ku ntuza yawe, wayageza kuri wallet ya Binance yawe. Nzabikwereka kuri 28, cyangwa se noneho ubishaka ufitemo baby Maya menshi, ariko waba uri guhomba, amafaranga yawe yaba ari makeya, amafaranga yawe yaba ari makeya. Ahubwo wowe turategereza tubane twazivunjisha, tuziswapinge, kubera ko iyo uje hano kuri swap amafaranga yayo igiciro kiba ari gitoya, kiba ari gitoya cyane. Iyo ugiye kuyavunjamo amafaranga baguha amafaranga makeya. Ahubwo wowe turategereza ejo bundi kuri 28 zihite ziba kuri 28, niho izahita bayigira promotion ijye ku isoko, niho coin yacu izajya ku isoko, niho bazatangaza uburyo ba swapinga. Rero ko umuntu utari wiyandikisha yakwiyandikisha vuba vuba, kuko aya mafaranga ntabwo agomba kuducika. Ngira ngo urabona yuko ari kubikurika. Nta kwiga kuri video mbere ku kuntu wabikura. Ku bantu babibonye ngira ngo barabibona neza ko amafaranga arimo arabikurika. Abantu bavuga ngo ni scam, ntabwo ari scam. Niba utari wakora subscribe kuri channel yanjye, nkwifuje kubanza wakora subscribe kugira ngo video zanjye njyajya nkora ujye uzisanga aha ngaha. N'ejo bundi kuri 28 n'imbere ku kuntu aya mafaranga nayo nurayabikura ni menshi nk'uko wayakoreye wowe ugenda udakoze subscribe kuri channel yanjye ya Tuteke Ki. Biraga rero yuko ku itariki ya 28 z'uku kwezi, ejo bundi, niho swap izajya ku isoko, bayivunjemo ya mafaranga yacu angana n'aha ngaha. Ngira ngo urabona yuko umuntu umwe iyo umutumiye baguha baby Maya 1000 zihwanye n'amadolari 35, ariko uburyo bwo kuyaswapa ntabwo buratangira. Nibwo dutegereje ejo bundi kuri 28, nibwo dutegereje ejo bundi kuri 28. Ngira ngo muraribona ngiri tangazo bampaye, ngira ngo urayibona, niyo izajya kuri trading live on kuri September 28 z'uku kwezi 2025. Ngira ngo urabibona. Rero wowe wihangayika, injira muri iyi business aka kanya kugira ngo amafaranga yawe uzabashe kuyabikura. Yari Tuteke. Kora subscribe na sharing video kugira ngo ibonwe n'abantu benshi. Ciao ciao.